Sabin umunyamakuru w'umuhanga nkurikije ukuntu ari umuhanga niba ari n'umukobwa yasukuye muri bariye yamusukuye neza kakarara ntago ari akarara ariko gashobora kuzaho kakarara byari akantu nkeneye kumbwira hagati muri ziriya manga y'abagakuru na gatoya kereko wabantiza urabona uwo Sabe yakuriye umuhini muri firigo ari ubuhe. Yes, of course, come to Baby Novak FK, of course, King of Voice, and the ambassador for Pakamga Simsotam and Agenda, Talkative to Travoka, Team BT, Finish Kuru Majike, Awa, and Wavuzgo Mubjai Show. This is the Fly TV. Who come with Narero? Imbria Chorumutumirwa, Nite Camaro, Umite, Aho Tamatovu, Nogo, Banzo means the Night and Bonit Singi. I will come. Rubgo, Utanu Kranabjeri. I saw you going away. Eh? You never tell me. Ariko n'umuntu akazi kawe karabikwemera kuko buri kabari ko mu mujyi wa Kigali kose ufitemo share nk'umuhumu hostanye. Nzi mfite akazi muri Tour du Rwanda si muri Bralirwa. Ni muri Tour du Rwanda ufitemo akazi ka Bralirwa. No mu ngufu cyane. Ko numva wafashe habiri. Nafata habiri. Eh. Si mfite amaboko abiri. Hamwe yarazo wateruye Bralirwa. Si mfite n'uze byiri. Eh. Mfite side ya hanga y'ibumoso n'iyiburyo. Eh. None. Hamwe uzabateruye Bralirwa hano uteruye. Nteruye ingufu. Aho uzashyira si bumoso ko numva uzabahaye muki. Uzebo masari he. Eh. Nawe. Eh. Tukiraho ngaho rero. Tukiraho ngaho twa turi kuri ku kibazo turimo kujya tubona imihanda. Abantu bicemo baragenda bibasira umuntu bita isimbi cyangwa se wo twamenye nka Sabe. Ngira ngo nawe wende usanzwe umuzi mwakoranye byinshi cyane mwabanye giye kirekire imihanda mwarayikaraganye. Nagira ngo ruce amazimwe utubwira ati ngiyewe bitewe n'ibindi ndi kubona bivuga imihanda hari urwego mpagazemo hari uruhande mpagazemo ese uri kumwe n'abandi mbati n'abandi bantu benshi bari kugenda bashaka gufata Sabe bagakubita hasi cyangwa uri ku rwego rwa Sabe wumva ko ari ba bantu n'ubundi badashobora kuba batuma umuntu atera imbere y'umuntu atera imbere kuko bana namwanga by the way uri kubyumva ute ngewe icyo navuga ni kimwe Benovia ndetse n'abantu bakurikiye The Fly TV abantu mwese murimo murashaka kugira ngo Sabe mu muture hasi mwese mushatse mwakicara mukiga Sabe abakoboye benshi bamufitiye ishyari Sabe bamufitiye ishyari abantu bamufitiye ishyari Sabe urumva nta gahurira namwe mu bubari nta gahurira namwe mu ndaya aho mwagiye mu mujya kuraya nimubona umuntu ari kwiterera imbere urumva ibi bintu yarabivunikiye ntabwo ari ibintu bihurudutse ngo bimwe kubite uyu mwanya amajoro Sabe yaraye ni menshi bro amajoro Sabe yaraye ni menshi inkuru yanditse ni nyinshi abantu bose b'abastari baramuzi ba platine uzabaze ba platine baramuzi Sabe urumva Sabe kuva yarangiza ibutare urumva yarangije ibutare akora itangazamakuru urumva yiga ibutare urumva yakoreraga inyarwanda ndetse yakoreye n'izindi station zitandukanye Sabe yakoreye gihe.com ariko noneho Sabe akaba ari umunyamakuru w'umuhanga akaba ari umunyamakuru w'iki w'umuhanga buriya Sabe ni umuntu uzi ikintu bita showbiz cyane noneho akaba zino kwibyaza umusaruro urebye hakibaho icyo bita online media inkuru Sabe yakoraga Alexi Muyoboke azanyomozi arabizi neza ko ibintu mbizi kuko Sabe twarakoranye mu Nyarwanda turakorana mu gihe urumva Sabe yagendaga ava ku rwego rumwe ajya ku rundi mese ari wa muntu abantu bandikaga showbiz ya kera bari barenze harimo chief editor umwe basigaye ari umunyamategeko muri RMC witwaga Ibambe Jean Paul ariko akimara kuva mu Nyarwanda agiye muri mu by'amategeko uko ni nabyo yize umuntu wayise ufata izina wagaragaje kwazi showbiz ni munyengabe murungi Sabe none abantu benshi ikintu kimbabaza n'ukuntu baza bamuvugaho ibintu urumva abenshi ari n'abavubuka ari nabwo bakiza ndimbati icyo gihe yari umushoferi ntago ndimbati showbiz yarayize yarazi showbiz yo gutwara amamodoka y'amataxi yo gucyura abantu abavuga yarazi imihanda nyine yo gucyura abantu abo bose bagenda bavuga ibintu ngo bayagongo bande urumva bagenda bikoma Sabe nabandi yago ariko ntago ari mu mwandiko ntago bindeba niba narimo niba tarimo nta n'ikintu binambwiye abo bakobwa bari kuza baje kubera social media bakaza bashaka kuzamukira kuri Sabe bashaka kujya kumusebya bashaka kumuteranya n'umuryango we urumva abo bose ntago bari bazi entertainment cyari cyo abenshi bari bakiri muri za primaire urumva
abandi baba bari gupraninga ibintu by'amakwe ndetse n'amagwa yabo yarabananiye bamwe na bamwe baranasenye no kuvuga ngo babana n'abagabo babo urumva niba rero mwara koze divorce ntago ari mwangu ugende ngo ugiye gukoresha nabandi bantu divorce mureke umuntu atunga atunganirwe ibintu by'amatiko ni mu byihorere sabe mumufitisha ari ryiki ese isimbi tv ko yamaze kugoyinga viral mugani wa sky 2 mwakicaye mukiga icara wige icara wige urumva mureke umunyarwanda yibereho sabe ngiyewe ndamuzi urumva sabe ya promoting abahanzi nyarwanda ariko uko ya gupromotingaga ni nako ya gukasaga iyo wabaga wakoze iki no kuvuga ngo sabe nta sentiment agira mu kazi kiwe ari professional kuri ya hostinga abavanga hostinga abakobwa bafite amafaranga niki nanye narabivuze ibyo bintu ko aba hostinga ibyamamare by'abakobwa ngo bifite amafaranga nkabiteje imbere ngo aba young entrepreneur ibintu nk'ibyo ngibi ariko nta rwango rwa rurimo ibyo nta kintu bitwaye buri umunyarwanda nakora ikintu cyiza ukamushyira kuri platform yawe ukamugaragariza abanyarwanda bibera urugero abandi bantu bigatuma n'umuntu arufite imitekerereze mibi agira ikintu yunguka akakwigiraho akwigira kuri uwo muntu nibyo nta kintu babitwaye ariko se vie privée noneho cyangwa se privacy y'urugo rwiwe yo murayishakaho iki murayishakaho iki Benovi mwaretse sabakituriza kwageze mu zabukuru urumva ifite umugore wiwe niba saba afite imyaka y'40 cyangwa 37 urumva yubatse ibintu byiwe afite aga supermarket bavuga ngo kare yarakuriye nzubwo niko kari kubashinura sabe ifite isimbi TV mwiruka mubarira sabe wagira ngo ni mu mujyana kubikuza ese mureba muri dashboard yiwe ibintu by'amashyari mwabyihoreye umuntu akaryaye nawe ukarya yawe ibintu by'ubutiku bwanyu ngo kujya gukira inzangano hejuru y'umuntu mwabiretse ese ubundi ninde muntu wigeze wihorera wigeze wihorera bikamugwa amahoro baravuga ngo niba ugiye kwihorera ucukura imve ebyiri wowe ndimbati niba uri inyuma y'ibi bintu ushaka kugira ngo uture sabe hasi kubera yuko yakoresheje ikiganiro Firidawusi niba ari Firidawusi akavuga amahano yabaye urumva wenda ubutabera bukaza kuza kukurenganura nyuma ukaba ufite ifitina ufite n'uwo mujinya ndimbati ushaka kwihorera kugira ngo usenye urugo rw'abandi wicare wige ntujya kwihorera urumva ujye ucukura imve ebyiri ibintu byo kwihorera urumva ubinyujije muri politike urumva cyangwa se ubinyujije muri silenge urumva ushaka kwigaragaza yuko atari wowe ahubwo ari entertainment nta kintu byakumarira mureke umunyarwanda tuzabeho urumva amere neza iyo haza kuba kwihorera hari ikintu bimaze urumva abahutu ntago bisha abatutsi none se kuki hatabayeho kwihorera ku bantu bakoze genocide bagasaba imbabazi cyangwa se bakagira gute bakagabanyirizwa ibihano urumva kwihorera ntacyo bimaze ntugangane n'umuntu mujye mwubaka ibintu bimwe niba uri umunyarwanda wubake mugenzi wawe uri kubyumva umuntu uragukorera ikosa umusabire kuri nyagasani niba ari ikosa rikomeye ubona ryishobora kugira effect nini cyane muri sosiyete umujyane mu mategeko amategeko amuhane ariko ntuzashaka gusebya umuntu uciye ruhande sibyo uciye ku ruhande yego kugira ngo ukunde umuturi hasi umu making him down urumva ushaka kugira ngo wumve ufite umunezero wumve nyine ubayeho neza wumve yuko nyine ngo wakoze igikorwa cy'ubutwari wapi biriya nibwo bugwari bwa mbere ahubwo ikintu cya mbere gihorera umuntu ni success yawe wagezeho urumva ariko mutagiye guhangana cyangwa se utagiye kwangiza n'abandi bantu bagiye kuba victim hari imiryango myinshi ikomoka kuri uwo muntu hari imiryango nyinshi umugore wande wa sabe atunze cyangwa se imukomokaho hari imiryango urumva hari na sosiyete abayemo urumva none yiri umuntu w'umu influencer nkuriya hari abantu benshi baba bakwirefera nk'ubwo abantu barafite amakwe bavuga ati saba zatubera pare bose bagiye guhita bavanamo kandidatire bavuga ati nawe agiye gusenya urugo rwe rwatatswe ndimbati ngewe ndabikubwiye niba uri kwibaza ariko kwa ndimbati ntabwo byasakuje cyane oya ariko nyine urumva rega mani ugaruka mu mwandiko n'indimbati none karara ko nubundi ndimbati
niwe muntu usa nkaho ngo watangije izo nkundura zose ariko noneho bikanagaragarira abantu ndetse n'itangazamakuru ryabivuzeho cyane mu gihe ari muri zirasaga zo gufungwa ari Madrid bavuga ati Sabine ni umushyirishijemo none se wavuga ko ari indi buri inyuma njyewe ntabwo ndi kuvuga ko ari indi mbati ndi kumushinja ariko ndi kumugira inama ntaba ari we muntu wihorera kubera ko baravuga ngo mbisubiremo rwa gatatu iyo ugiye kwihorera ucukura imve ebyiri iyawe niyo umuntu ugiye kwihoreraho kuko ashobora kugutanga ubwo nyine umuntu wakoze umwitoza neza wateguye ibintu neza niwe ushobora kugira gute kwihorera bigakunda cyangwa se bitewe na power afite gusa nawe ingaruka zimugeraho ariko ubundi oya ntangaruka se tuvuge ko Sabe nta abantu yafashije Nasi mbyo ndi kuvuga. Ngo nibivugire kuri kamera, ngo nibivugire kuri kamera. Tuvuga ko Sabe aba bose bavuga. Yatabarije Dizo. Yatabarije Dizo. Ngwino hano. Washora irangiza nubundi. Yarabafashije nyine. Abantu barwaye yafashije. Ese bakaganya hindutse amakosa yarafashije abantu bagera muri bangaye. Urya musaza wo mu docteur tuvuge ko nabuvugize yamukore kandi kanimba nibyo navuze nibyo ndi kuvuga usanze maze no kubivuga uskai tu kanimba yamukoreye ubuvugizi ba Dizo selecta Dizo byagenze gute noze DJ Dizo urumva selecta Dizo uwitwa Filipita avuga ngo se ko selecta Dizo yavuze ngo ko zapfa ku minsi 90 ngo azapfa ryari uwitwa Sabara mubwira ati ntago ari wowe ubigena nubundi imana yo mwijuru ifite igihe iri bugutambutse uragenda ubwo se ubwo abasa abantu babiri bavuze ibintu bidakwiye oya Sabe n'uwavuze ngo uwo muntu ape ufite amakosa nini uramutse ugiye kujajinga umuntu wajajinga umuntu wose ese yego abo bagore benda yego yakoze ibyo kosa ryo kuba yarasinicinze wenda uwo muvandimwe wiwe kubera ko Dimbati benda ari umunywanyi we barasangiraga barananywanaga ese ikosa ni irya Sabe watanze inkuru kuko twese ntawe ufite ukuri muri ibi bintu kubera ko nimba bavuga ngo yamwatse amafaranga mu rukiko byigeze bigaragara ari fact yerekanyije Ndimbati yerekana Sabe amwaka amafaranga ese ubundi imbabazi Ndimbati yaka imbabazi yahaye Sabe zari iziki nsubize yamuhaye imbabazi ziki ese Sabe yamwatse imbabazi ubwo ni imbabazi z'ikiganiro akoranye na Frida Wose ariko arafite uburenganzira bwo kugikora by the way Nese muri kama ariko nge na risobanuye Sky 2 Sabe bamufitiye ishyara abantu benshi Sabe yamaze kuba successful sibyo mu kazi kiwe ni umunyamakuru w'idistance mu bijyanye na showbiz fata aba super manager ni umunyamakuru fata aba super manager batangije izinambara super manager ajya gutangira kubona amakontra yari ari heye fata aba bishop gafaranga ufate ba madide ufate Sabe ni wabazamuye nange nakoze ikiganiro nkubarira abantu bagera muri bangaye bose bace ku kinyamakuru cya Sabe bakajya babona ubufasha ariko ibyo nibyo usanze ndi kuvuga nyine njyewe buraka mugwiza kuri Sky 2 nange ubwo nakoze ikosa rimwe induru zise zivuga nange ubwange urumva meze nk'umuntu watakaje visi imwe ariko ndacyakora na rizisi ntago ndasaza mu bwonko niba umuntu yarakoze ibintu byiza tujye tumushimira ibyo bintu byiza noneho ishyari tuwe turishyize ku ruhande Sabe barashaka kumutura hasi urumva mani bamurwaye ari abantu benshi ni benshi nyine ariko nanone reka ngubwire uko byagenda kose uko byagenda kose uko bamurwaye umwandiko noneho Sky 2 bari abakobwa bari kuzamo gute bari abimpanga baranyine bari kuzamo kubera ko yaba hostinze bira ni mu rwego rwa harassment kubera ko bose ntawe ufite none se kuba hostinga ni ikintu kibi yakoze ko nyine ababivuze nyine bafite uburyo bazabisobanura mu mwandiko wowe se ntabwo uziranye nabo se njye ntabwo nziranye nabo mbabona kwa Sabe yego n'abandi bantu baziranye nabo se bari abakobwa njye nzi icyo nzi cyo nuko harimo umukobwa umwe urumva wabyaye atandukana n'umugabo urumva atandukana n'umugabo ngo babaga boro bita zanuze ngo za nationali uzamutse hano hejuru ya maison de jeune urumva amutwara abana atwara umugabo we ariko umugabo ngo yaramaze iminsi amufata urumva umukobwa bari kumujomba igitwe umugabo akihanga ni Sabe wakimujombye se ni Sabe wamujombye igitwe none ngo hashize iminsi ngo ikintu cyatunguye umugabo ngo yasanze ngo umugore we ngo yamugiye kubona ngo abona interview irasohotse ku isimbi urumva oya batakimujombye wenda atangira gutekereza ko Sabe yaba ari wugira gute ukimujomba urumva ariko biza kugaragara mu mwande koko reka duhamagare Sabe tumubaze ko bari abantu babashobye igitwe reka duhamagare Sabe bari aba batuye ase nawe ugiye guhamagara Sabe kandi reka
Muhammad. But I'm Muhammad, and who's there, Muhammad? Akoze sabe mwamuretse wende aramukubye njewe ntagari sabe mwihorewe sabe mwihorewe kumuhamagara sabe mureke ntagari ngombwa mwakomeza kumutrumati ahubwo hamagara ndimbati ukamaza ati ibintu bavuze we ahubwo hamagara sabe ahubwo hamagara umuserivera nyongere kambitsinge sabe twamaze ati igitwara mwana arakimuhaye oya nawe kwirwa umuhamagara rega sabe ntago ari ndaya ndamuzi ni numurokore byte twarakoranye numuntu naje nubwo nigeze kuba nakorana sabe nkajya yo njanye sanga kambwa tuzakorejo nese sabe yabaye ariko nabonye ko nyine ari ndaya sabe ntago ari ndaya njye abantu b'indanda bazi bo muri showbiz aciurwaho urwana ni yarucomeka igitwe wenda burabukoga bushaka kuba mwibambagizaho urumva bucyaka kugira ngo kanabukatira oya sabe ashobora kuba yarasukuye mu nkumwe wenda n'urugero oya oya sibyo ariko ntago yacinka amabere numugabo reka no rugero ariko ntago mbishimangiye oya ata none se sabe we ata arafakije sabe no mumarike none se sabe sashuko sabe no shuko se ata arafakije mineri ngo wenda babigire vyore oya yes icyo cyaba ari cyose oya ariko yarajombye igitwe inkecuru atandukanye na ndimbati atandukanye na ndimbati nuko niyo yaba yaraswe imwe muri bariya urumva yaba yaraswe umuntu mukuru urumva none ndimbati bamushinjaga bamujiraga guswera umuntu muto viore urumva none wore iri kintu nakubwira kuri sabe niki sabe niba wararongoye umwe muri bari abakobwa rwose wicara ibikomeye mu mashyi urumva niba waramwishiye urumva mwavuganye amafaranga urumva azagenda akore stock ku mafaranga yamuhaye yicare yige azagure sosoma urumva agure n'amata ya nido nese niba ntabyo ariko nyamara ugiye kureba ushobora gusanga sabe niba ntabyo yakoze ibyo aribyo byose ibintu byose sabe baba mushinja atarigeze muri ubwo busambanyi bamushinja atarariyemo mineri akaba ari izi nkecuru zamwitubaje yarangiza akazereka mu bworo bw'inzeti ntakose yaba afite oya n'ubundi bavuga ko amafuti y'umugabo ari bwo buryo bwe ariko ibijyanye no gukora raporo sexuelle rwose ku muntu ujuje imyaka cyangwa se ku mudamu nk'umwe muri bari abadamu nabonye nta cyaha kirimo ikibi ni ukubikora none se kamaro uwo muntu yaguhera yuko makubere yakwitubajeho ukayisayika ngewe nagusayitse urumva mugani wa bari abantu sibyo nagusayitse utujuje imyaka urumva nahita njya kwerega kuri ribu ariko iyo maze kugusayika urumva wujuje imyaka mbita njya mu kabari nkigurira icupa urakoze cyane wamfura reka dufate umwanzuro kuri umwanzuro w'ikisi reka turafate umwanzuro w'ikisi hari urubanza turimo none se umva njyari akantu nkeneye kumbwira hagati muri ziriya mpanga yaba gakuru na gatoya kereka wabantiza urabona uwo sabe yakuriye umuhini muri firigo ari uwuhe nafata gatoya umuhini ntabwo watuma uguma muri firigo ariko mana yanjye ariko sabe ubundi sabe ntabwo ari rwubitse ruzi gusya hari ba rwubitse ruzi gusya urumva ariko sabe ntabwo mubonamo nka rwubitse ruzi gusya wenda mu mwandiko w'abantu bashyuka arimo kuko ni umugabo urumva arakuze sibyo kandi ziriya mpanga nawe ziguhangukiyeho urumva ntabwo waheza sikayitukakwiyogoza ukakijomba umeze nk'uri kurota oya uhita umucurangira trompeti ukamubwira ati urumva ukuntu nzi kuvugiriza akavuga ati ukamucurangira bwa buririmbo bw'abasaza ba kera ukamubwira ati mbaza hano nitoreje akakubaza ngo witoreje ku mumena agahita avuga ati kwa Michael Chitanda umugande sabe bamureke sabe niba umureke mu mwamahoro mwishaka kumwangiriza umuryango sabe mu mwamahoro ni umunyamakuru mwiza wa showbiz kandi sabe ni n'umuhanga bro sabe ni umuhanga buri ibintu byabikora neza urumva niba hari n'uwo yasukuye muri bariya yamusukuye neza uretse kugenda ubona n'iki kiri gutuma ubundi showbiz yajemo ibintu by'amatiku no guhangana no gusebanya nshansubiza ko kabyara reka guseka cyane ngo wibagirwe ikiganiro ngenda nkubajije ngo ubona ni urugero ndi gutanga ntabwo ndi kumushinja ndi kurenganura sabe njyewe ndavuze ngo sabe ni umunyamakuru w'umuhanga akora akazi ke neza showbiz arayizi neza yayitangiye neza urumva bamureke ayikomeze neza niba koko ibyo bari kumushinja bashaka kumwangiriza umuryango yaba yaranabikoze nkurikije ukuntu ari umuhanga niba ari n'umukobwa yasukuye muri bariya yamusukuye neza kuko ntago ajya ahubuka
yamweretse formule ya kare. Sade. Nereze kama. Ni umuhanga cyane. Buretse turi gusoza. Ya formule ya kare se. Kare. Ya ruzinduko. Tukiraho ngaho urikona niki kiri gutera ibintu byo gusebanya byo guharabikana byo kwica amazina y'abantu muri showbiz bifashije inkora n'amashya ari mufite buri muntu wese abayumva n'arara ko numvise Jihad avuga yuko ngo na Sabe ngo yajyaga mutiza ibikoresho byo gushooting ubundi wagwaye none se karara we aho karara umuraranye mu shooting hari ikibazo ubona hari ikibazo twaye kuri kara gatetire na kiracyo karara Kamareka tugushimire muri umwandiko. Reka dusoze ikiganiro sketere kukoshya. Karara nagwa. Sketere agiye kuri coding ibiganiro bye mukanya. Kuko twamaje ku participa abagenzi babona show ya Kamaro babone ya Sketere babone combination. Oya buretse gatoya ka karara nagwa rakarara ariko gashobora kuzaho ka karara. Reka tubashimire mu kwese subscribe like and share na comment. Tubutsa ko Jama Phones Shop ari hano mu mugi muri Car Free Zone tubibutsa ko Mango 4G niwe mutera nkunga mukuru iki kiganiro. Kae tubibutsa ko Marshal Leo Estate ariko uziko. Hari abantu benshi batazi ko Marshal buriya ngari we Marshal Jeko. Ntagare yo Rujama. Oya Marshal Jeko ntago bazi ko ari Marshal Leo Estate. Abantu nshi ntago babizi. Hano mu kiri ucuruza ibibanza n'amazu kandi ku biciro byiza. Jo nasoye n'indirimbo by the way. Marishari kuva kera afite indirimbo naguze indirimbo cyangwa umunyaransi gira umunabi we ubombole bombole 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 Marishari eh umuntu wenyine ushobora kuba aririmba rurarimirwa amashi kandi neza ni umuhungu kabisa wibohoye umeze neza ariko uri kugeza abanyarwanda ku iterambere ryiza kandi ryihuse urumva mu byanjye na estate ubundi ruyo ya kampani ryanjye ijyana abantu gusura ingagi ni Ngo ngiye kuvuga Savitu. Savitu ejo bundi kuri Saint Valentin dutwara ahantu mu musozi. Aho kama umwamamaje cyane naramuka gusiza za baguhemuki. Savitu bazampa amafaranga. Azaguha amafaranga. Amafaranga umana uziko wagira ngo ni grand frère. Reka gye. Wagira ngo company yifitemo shares. We na Rujama na Marshal. Sha umva bicare biga ahubwo. Niba bahamagara. Niba mu kiganiro ndahita mbahamagara. Reka tugushimire kama. Urakoze cyane ariko abantu bareke Sabi. Amuha amahoro.